Rimwe kubw'impamvu wibaza icyo ndicyo. Niba ushaka kukimenya, ukibaza uwandemye. Agaciro kanjye kabarwa mu maraso, kandi ikiguzi cyanjye ni ukuri ni kinini. Ubwo nacumuraga ntabwo yanjugunye, ahubwo atuma uwandemye ngo akize uwishe. Kubaho mbikura kuri uwo nguwo nyine, kandi icyanteganiriza ni cyiza ni ukuri. Sinabayeho ku mpanuka, oya, sinabayeho kubw'ingorane, oya. Icyo nabaye cyo nakibereye muri we, kandi kwihereza zangezi iwacu mu ijuru. Kubw'impamvu turi abana b'Imana, haleluya! Abana b'Imana, haleluya! Turi igiciro cyinshi w'imbabazira, kuko kuyanyita biko kitondicyo. Usumba mwirabura n'ibindi nk'ibyo, njye mbona ari amahimbano, narabirenze ibyo. Icyo ngicyo n'ikindi kirenze ukundeshya. Sindi ibara ry'uruhu, oya. Ubundi wenda umwana w'Imana rurema. Uburyo ashima Imana yo yagize icyo ndicyo. Sinabayeho ku mpanuka, oya. Ntiwabayeho kubw'ingorane, oya. Icyo twabaye cyo twakibereye muri Kristo, kandi ku iherezo tuzaba iwacu mu ijuru twese. Sinabayeho ku mpanuka, oya. Sinabayeho kubw'ingorane, oya. Icyo nabaye cyo nakibereye muri we, kandi kwihereza zangezi. Ho nawe utaramenya amateka yawe, burya yarayahinduye nushaka ugendere. Ubwo kubigeraho bitari byoroshye, ariko yarabikoze tumushimira. Shyira hejuru ririmba iby'iyo ntsinzi yawe, aho guta igihe mu bitagira umumaro. Nzabaguha imbabazi mubihorere, ahubwo ujye ubaratira icyo yakugize cyo. Twe turi abana Uhoraho mu ijoro, aho yahinduye abo kubahwa. Twakomeza kwigumira mu bujiji, kuba turitahiriyo ko turi abana b'Uhoraho twese. Twe turi abana b'Uhoraho, abo yahinduye abo kubahwa, abo yahinduye abo kubahwa. Twakomeza kwigumira mu bujiji, twakomeza kwigumira mu bujiji, kubaha turitahiriyo twateguriwe, kubaha turitahiriyo twateguriwe, kubaha turitahiriyo twateguriwe. Ntitwakomeza kwigumira mu bujiji, kubaha turitahiriyo twateguriwe.